Uyu muryango wa mukaka munyanatari utuye mu mudugudu warebera kagari ka Matari murenge wa Rugarama mu karere ka Gatsibo uvuga ko mu cyumweru gishize urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibu rwatwaye umwana wabo witwa ntabajyana raburiyani ngo nyuma bakaza kubwirwa ko yakubituye muri kasho kugeza ubwo ashizemo mwuka. Intandaro y'ibi kandi ngo ni nyuma yo kugirana amakimbirane igihe kirekire n'umugore bari barashakanye mu buryo bunyuranije n'amategeko witwa Ingabire Marie Chantal ashingiye ku mitungo, nyuma ngo akaza gushakana n'undi witwa umubyeyi Priscilla nawe bagashakana mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ahuye Ingabire Chantal yareze muzego zibanze ndetse no mu rukiko rw'ibanze rwakira muzagatsindwa ntabajyana, nyuma ngagasabwa kugaruka mu rugo akemera gusezerana n'umugabo kugira ngo agire uburenganzira ku mitungo. Ariko ngo bikaza kurangira uyu Ingabire Marie Chantal yishakiye ibyangombwa bihimbana yakuye mu murenge wa Kiramuruzi kugira ngo anyagwe imitungo ya nyakwigendera ntabajyana yaba ntabajyana ndetse n'umugore we wa kabiri. Barasaba ko bahabwa umurambo wa nyakwigendera nyuma yo kubwirwa ko yaba yaritabye Imana. Ntabwo yasezeranye ahubwo ya barabihimbye muri icyo gihe ashaka kugira ngo aze atere uyu mugore mu buzamahoro. Bakora bya pitasiyo, bari pitasiyo barabikora, babikora ku ntuza kuri bituga n'ibituga yabikoze aratugirira ntabajyana ngo barasezeranye. Ariko iyo basezeranye nkavuga nti iyo basezeranye ntajyana na mukuru we ngo amuherekeze, ntagira umushyingira nibura wamushyingiye ngo wamushyingire muri leta ntihaba afite umuherekeje. Ibyo ntibyaboneka. Ajya kuva hano ajya muri gereza, ndabiguha. Ubwo noneho ajya kuva aha ngaha ajya muri gereza baraje baramushimuta abapolisi abo bari babiri, ariko bose nabo ni ugutugirwa. Ntabajyana yishwe n'amafaranga, yishwe n'amatariki 20 n'ubwo ndacyabivuga. Uburako mbe kugira ngo bamwihutishe vuba na vuba banze ko aya matariki azabafata ntabajyana kiriho, kandi bagiye kujya kuburana ntabajyana umugore amubonye nkaho bakaburanye ngo birangire ahita ahaguruka aragenda abwira ubuyobozi ngo nimusuni ku rubanza tuzaburane mu kwezi kwa kane kwa munani. Ubonye bamujyanayo ubuse ntabakiriho, ubuse agiye gupagasa amafaranga kugeza aya matariki. Icyo numvaga nashakaga mbese ndashakaga kugira ngo nibura nanjye bamumpe mwinukirize naramubyaye. Babanyeho babyara n'abana batatu baza gutana hashira imyaka 11. Ubwo rero muri iyo myaka 11 umugore yaje kuburana ubutane bwe n'umugabo we, bahera mu kagari, bahera mu mudugudu, bajya mu kagari, bajya ku murenge ntabajyana mu tsinda, ku buryo byageze no ku bujurire nabwo aramutsinda, n'ubu hari impapuro yamutsindiyeho. Nuko aragenda ariheza, noneho ahagarukiye rero aza yitwaje. Ubwo rero yuze ko abantu batanye ntabwo babahaga ibyemezo by'ubutaka, kuba atarasezeranye no muri leta nta testasiyo yagombaga kuba afite, ariko yagarutse ibyo byose byangombwa bifite kandi umugabo atabifite. Umuntu umwe muri ribu n'umupolisi baraje bafata ntabajyana, ari nko mu masaha saa 9 aho ngaho bamushyiramo amapingu baramujyana, ntahamagara bamuhaye ngo yambwe kwitaba baramujyana. Ubwo bamugejeje yasibira iminsi 3-4 bamujyanye ari muzima, tujye kumva tumva ngo yapfuye. Sinabihagazeho, nta n'uwigeze ampamagara ngo ambwire ko yapfuye kugizana n'uyu munsi. Uwo murambo urihe? Ntabwo tuhazi. Ni iki muri kwifuza ubu noneho? Twifuza ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwadukurikiranira umwana wacu tukamenya urupfu yapfuye, n'abamwishe bakabibazwa. Ikindi n'uwabigizemo uruhare ari wamufungishije nawe bakabimubaza. Abamukuye hano mu rugo rwe noneho baraza ngo baraje basanga yicariye, baraza noneho ngo ribu yo ku murenge, umukozi wa ribu araza noneho ngo araza aramufata ngo aramujyana. Afate njyewe muzamubaze
ninjye umwitwariye. Ubwo none abajyana baramutwara bamaje kumugezayo, abajyana baramufunga bamaje kumufunga. None igihe kiragera tuza kumenya yuko nta bajyana kameze nabi baza kutubwira. Ntibatubwiye ko yanasaze, ntibatubwiye ko yanarwaye. Tuza kumenya ko nta bajyana inkoni ngo zimwisha zimumereye nabi muri gereza. Mubwiwe nande? Twabyumvishije gutyo abaturage babivuga. None igihe kigeze nta bajyana baza kuvuga ngo bamujyanye kwa muganga. Twebwe nkamushiki wabo nkamushikiwe twaragiye tujya kwa muganga kujya kumushakira mu bitaro Kisiguru. Tugeze Kisiguru turamushaka turamubura. Tumaze kumubura tugaruka ku murenge. Tugeze ku murenge tugeze dusanga abapolisi bari bahari nyine bakorayo. Baratubaza se tubafashe iki. Tuje kureba musaza wacu kari hano. Muramushakira iki? Tuje kumusura. Baramutwima. Turitahira. Duti sawa rero murakoze bayi. Nicyo kitekerezo cyanjye. Ubwo se murumva mwifuza kimwe bw'ubundi? Twebwe turifuza nk'ubuyobozi ntamwe babanyamakuru rwose mudufashe mu rwego rw'igihugu. Turashaka ko nta bajyana mu mudukurikiranire. Nta bajyana ubujye twamubuze ntitumureye ntituzi ubujye yapfuye. Ntituzi uburyo byagenze. Ibyifuzo byanjye ndifuza ko urubanza rw'umugabo wanjye rwari ruri mu rukiko rutazahagarara mwadufasha rugakomeza ukuri kukajya ahabona. Nkifuza ko abantu bagize uruhare mu kwica umugabo wanjye mu kumuvutsa ubuzima bakurikiranwa bagahanwa byemewe n'amategeko. Kandi nkifuza ko batuzanira n'umuntu bakareka gukomeza kudushyira mu gihirahiro tukamushyingura tukamenya ko tumushyinguye. Umukuru w'umudugudu wa Rebero yunyakwigendera ntabajyana yaratuyemo mudaheranwa Damascene ndetse n'abaturage batandukanye nabo bavuze ko uyu ntabajyana ajyanwa mu bugenzacyaha kandi ko atigeze agira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Mukuri kose bagize bati ngo ntabajyana yo ngo yashakanye n'umugore bitangabire Maria Chantal babyana abana batatu. Igihe kiragera baza kuza gushwana, bamaze gushwana igihe kiragera batandukana hashize imyaka 11 umugabo ashaka undi mugore. Amaze gushaka undi mugore rero ubwo mugore amaze kumva ko yashatse ahitaza bahita bafata ntabajyana n'umugore muto barabafunga. Igihe kigera babafungiye kiramuruzi. Igihe kigeze barabafungura baragaruka. Bamaze kugaruka bagurwa ntabajyana umugore acukwe n'umugabo acukwe. Birangije ntabajyana aje ubundi ku cyumweru saa 12 baramufata barugarama. Ari muzima nta malaria nta musonga nta kintu. Ngo mu juru ryo kuwa kabiri baramukubita. Bakubitwa ngo n'abanyuro ariko bahagarikiwe na umupolisi. Umupolisi ngo aramurikiye gutya ngo mumukubite. Ngo ngubwo rero nuko bamaze kumukubita kuwa gatatu bashiki be bajyayo kujya kumusaba ngo bajye kumuvuza. Uwitwa Migambi ariko yari wamushimuse kuko ubu nta muntu wemerewe gufata umuyobozi w'umudugudu utabizi. Nta muyobozi w'umudugudu wari uhari, nta mutekano, nta kintu. Noneho babanje kumwima umuntu araraho ngaho nijoro kuwa kane arapfa. Abanyuro bose bari muri gereza bose bari bafunguye. Bahise bafunguye. Akaba afite none amakimbirane akaba n'ibigeze basezerana muri leta akaba agenda ajya kiramuzi yakate sitasiyo de mariage bategeze basezerana amaze kuyaka. Noneho ayihabwa ajya n'abantu mu zinyaka batarasezeranye. Ikibazo cyo muna cyose byose no guturuka bindakora kuri 2020 no kugira ngo ya testation kuko abo batanze ari nyandiko mpimbano byari kuza bakora bamwishe rero batari baburana. Izo nyandiko mpimbano zari zikuye he? Yaze kuye kiramuruzi kuri ku murenge wa Kiramuruzi kugira ngo ni kiramuruzi yazihabwa na gitifu bita Regina. None se yari yaramutsinze mbere mu mbere baraburanye atarashaka. Baburaniye Kiramuruzi aramutsinda. Bana Nyagatare aramutsinda. Umugore aburana uburenganzira bw'abana kugira ngo abana bitirirwe se. Kuko urumva ko batari barasezeranye. Tukavuga ngo niba n'izo ncarubanza zirahari. Tukavuga ngo niba ariko bimeze izo ncarubanza asaba uburenganzira bw'abana basezeranye bate kandi nyuma kwa nyakabona atestasiyo zo gusezerana. Ubwo rero twagira ngo mudufashe abanyamakuru b'umurenge waragiye wa Rugarama utwara umuntu.
umuntu arapfa none nibyo batugira ko umuntu yapfuye ukwiye kunatwe tubize gucyo gusa nta gitefo na polisi na muntu tujye kumusaba kize ngo tujye kupimisha Kacyiru baramutwima baramwijyanira ibisubizo bazazana ntituze ibyo aribyo ngo batwaye abantu babiri aba bantu babiri batwaye ngo muri shitingi ntibazazana umuntu wa wundi yandawundiye kuko ndafite ibimenyetso bakamuzigama ubu dufite ikibazo kimeze gutyo iyo bamutwara umwe kwari kuvuga ngo umuntu wacu niwe none batwaye abantu babiri nicyo badufite rero agenda yari muzima ntabwo yaragwaye ntabwo yigeze agwara n'umutwe rwose uwo munsi abajyana umva nabaho ngira ngo uyu mudugudu nkumaze imyaka igera muri 18 ntabajyana sinigeze numva ngo agiye kwa muganga arwaye malaria ntabajyana sinigeze numva ngo arwaye umugongo cyangwa nta n'indi ndwara ntabajyana nari muziho ntabwo yigeze ajya mu bitaro ngo tuvuge ngo ntabajyana hari ubundi burwayi yabanaga nabwo kandi nkubwiye yuko ku mugoroba kwa gatandatu yaje mu rugo abajyana nta kibazo yari afite cy'uburwayi ikibazo ntajyana afitanye kiretse umugore bari bafitanye amakimbirane twagerageje kuvugana n'uyu mugore Ingabire Marie Chantal ngo tumubaze uko basezeranye mu gihe umuryango wa nyakwigendera ntabajyana uvuga ko batigeze basezerana ntibyadukundira tunagerageza kandi kuvugana n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ku murongo wa telefone maze umuvugizi Dr. Murangira Tsiri nyuma yo kumuha ubutumwa dusubiza agira ati ndaguhamagara igihe urwego rwagira andi makuru rudutangariza kuri iki kibazo tukaza yabagezaho mu makuru yacu ataha amakuru yavugaga ko inzego zitandukanye muri intara y'iburasirazuba zikurikiranye iki kibazo kugira ngo harebwe impamvu y'urupfu rwa nyakwigendera aho bivuga ko umurambo wa nyakwigendera uri ku bitaro bya polisi Kacyiru Kigali andi akavuga ko kandi uyu ntabajyana araburiyane yagejejwe kuri sitasiyo RIB ya Rugarama nyuma ngatangira kugaragaza uburwayi budasanzwe ari nabwo yajyanywe mu bitaro bya Kiziguro bikarangira ashizemo umwuka Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Gatsibo Ubwo wo muryango wa ntabajyana rurabarimo na nyina umubyara baganiraga na BTN TV kuri uyu wa kabiri uyu muryango wari wabwiye BTN TV ko icyo basaba ari uguhabwa umurambo w'umwana wabo agashyingurwa hakanamenyekana icyatumye akubitwa ndetse ngo babikoze bagakurikiranwa mu butabera icyo numvaga nashakaga mbese ndashaka kugira ngo nibura nange bamumpe mwinukirize naramubyaye umuntu umwe mu muri ribu n'umupolisi baraje bafata ntabajyana ari nko mu masamu na saa 9 aho ngaho bamushyira mu mapingu baramujyana ntahamagara bamuhaye ngo yambwe kwitaba baramujyana ubwo bamugejeje yasibira iminsi 3 ine bamujyanye ari muzima tujye kumva tumva ngo yapfuye sinabihagazeho nantu wigeze ampamagara ngo ambwire ko yapfuye kugizana n'uyu munsi uwo muramburi he ntago tuhaze niki muri kwifuza ubu noneho twifuza ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwadukurikiranira umwana wacu tukamenya urupfu yapfuye n'abamwishe bakabibazwa ikindi n'uwabigizemo uruhare ari wamufungishije nawe bakabimubaza abamukuye hano mu rugo rwe noneho baraza ngo baraje basanga yicariye baraza noneho ngo ribu yo kumurenge umukozi wa ribu araza noneho ngaraza aramufata ngaramujyana afate njyewe muzamubaze ninjye umwitwariye ubwo noneho ntabajyana baramutwara bamaje kumugezayo nabajyana baramufunga bamaje kumufunga none igihe kiragera tuza kumenya yuko ntabajyana kameze nawe baza kutubwe ntibatubwiye ko yanasaze ntibatubwiye ko yanarwaye tuza kumenya ko ntabajyana inkoni ngo zimwisha zimumereye nabi muri gereza twebwe turifuza nk'ubuyobozi ntamwe b'abanyamakuru rwose mudufashe mu rwego rw'igihugu turashaka ko ntabajyana mu mudukurikiranire ntabajyana uburyo twamubuze ntitumureye ntituzi uburyo yapfuye ntituzi uburyo byagenze ibyifuzo byanjye ndifuza ko urubanza rw'umugabo wanjye rwari ruri mu rukiko rutazahagarara mwadufasha rugakomeza ukuri kukajya ahabona nkifuza ko abantu bagize uruhare mu kwica umugabo wanjye mu kumuvutsa ubuzima bakurikiranwa bagahanwa byemewe n'amategeko kandi nkifuza ko batuzanira n'umuntu
bakareka gukomeza kudushyira mu gihirahiro tukamushyingura tukamenya ko tumushyinguye. Mu kiganiro umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yahaye BTN TV, Dr. Murangira Thierry yavuze ko hari abamaze gutabwa muri yombi barimo ari umuyobozi wa sitasiyo ya Rugarama IP Jean Claude Mukomeza, aho ngo ababikoze bakwiye kubihanirwa kuko ngo babikoze ku giti cyabo nta rwego rwabatumye. Anaboneraho umwanya wo gusaba gifite intekerezo zo gukubita abaturage kubireka kuko ngo nta gihano cyo gukubita kiri mu mategeko y'u Rwanda. Iperereza ry'ibanze ku rupfu rwa Ntabajyanarora wari ufungiwe icyaha cyo guhoza ku nkeke uwo bashakanye biragaragaza ko yapfuye azize gukubitwa nk'uko raporo ya Rwanda Forensic Laboratory igaragaza. Ntabajyanarora yafashwe nk'uko n'abandi bakurikiranyweho ibyaha bafatwa, arafashwe na RIB ifatanyije na polisi nk'uko bisanzwe, afungirwa kuri ya polisi ya Rugarama bishingiye ku kirego cyari cyatanzwe n'umugore we Ingabire muri Chantale waregaga ko Ntabajyana yamuhozaga ku nkeke. Imaze kumenya ko Ntabajyana bayitabye Imana mu buryo buteye urujijo yahise itangiza iperereza. Umurambo urihutanwa ujyanwa muri Rwanda Forensic Laboratory kugira ngo ukorerwe isuzuma igamije kwerekana icyateye urupfu. Nk'uko nakubwiye raporo yaturutse muri Rwanda Forensic Laboratory yagaragaje ko yapfuye azize gukubitwa. Ibi kandi noneho byemezwa n'abatangabuhamya bari bafunganywe na Ntabajyanarora bavuga ko mu ijoro ribanziriza uwo munsi yitabyeho Imana yaje gusakuza cyane, hanyuma abafungwa babwira komanda ya sitasiyo ya Rugarama IP Jean Claude ko uyu mugabo Lora abasakuriza, nawe abasubiza ko umuntu umwe atabananira kumucecekesha. Mu iperereza hamaze gufungwa abantu 11 harimo babiri b'abapolisi IP Jean Claude Mukomeza na PC Mbonyumugera Faustin alias Kazungu, ndetse n'abagenzacyaha babiri Migambi Eric n'uwitwa Nyindo Vincent. Tukaba dutanga n'ubutumwa ko ibi bintu byagombye kubera abantu isomo, ntabwo umuturage agomba gukubitwa. Ibintu byo gukubita abaturage bigomba gucika, bikozwe n'abayobozi. Umuntu wese ufite mu nshingano z'ubuyobozi ibintu byo gukubita umuturage bibe ikizira kuri we, kuko nta hantu igihano cyo gukubita umuturage kiri mu bihano mu Rwanda. Ibi byakozwe n'abantu ku giti cyabo, ntabwo byakozwe n'ibigo cyangwa institution bakorera cyangwa inzego bakorera. Ibi akaba ari nayo mpamvu bagomba kubihanirwa kuko nta rwego ruba rwabatumye guhohotera umuturage. Ibi kandi tukaba dufite n'icyizere ko bizacika kuko nta rwego na rumwe mu Rwanda rushyigikiye ko umuturage ahutazwa, umuturage akubitwa, ndetse aho biviramo aho gukubitwa bivamo urupfu nk'urunguru. Umuturage arayoborwa, akabwirwa, agahwiturwa, ariko ibyo gukubita byo babicikeho. Ntabwo rero bizihanganira umuntu wese abari bafunganywe na nyakwigendera Ntabajyanarora uko ari barindwi, hakiyongeraho abapolisi babiri n'abagenzacyaha babiri bakurikiranyweho ibyaha bitatu birimo icyo gukubita cyangwa gukomeretsa byateye urupfu, gihanwa n'ingingo y'121, ubufatanyacyaha mu gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake byateye urupfu, ndetse no kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome cyangwa gikomeye. Yusufu Ubonabagenda, BTN, mu karere ka Gatsibo.